Kugarukira si ibyo bagutumye biri? By'abantu mwe ntabibuze, nazengurutse ku mabotike. Ah, sister, kugarukira ibyo bagutumye birize? Ntabibuze, nazengurutse ku mabotike yose, nabuze umuntu wanjye. Ayibaze, numvaga mbere ari kwitonganya nari wegeraho muwumve, nanjye ndaje pe. Kangereho mubwire muhakanire ko ibyo yantumye ntabibuze. Geraho ntari ibi nanjye kandi. Meze neza. Mvuye aho haruguru nyine, akantu ngiye kureba aho haruguru. Ariko ugiye mu rugo? Iyi ndi kujya mu rugo tu. Baguherekeza? Nimerekeze? Ntabwo ari ngombwa ariko. Ushaka nkubona utambuka hano nku Banki kabisa. Inde? Bisi. Ufite akazina keza se. Shaka Genda numva hanyura. shaka numva ngakunze pe. Wowe bakwita nde? Njyewe banyita Rita. Pita Pita. Okay. Mugenzi wawe bamwita nde? Ari ngombwa, ni ngombwa gusa ntabwo uhamenya se. Nakumenya Tuvugisha ukuri. utanyibwiye. Uturutse aho utanduzi ku buryo wibajijwe. Okay, ukuruzi face ndakuruzi, bakwita nde? Amazina nk'ubusanzwe, ariko wibagiwe kunsuhuza buriya. Sinari namusuhuje. Niwe wamusuhuza. Nka Joboy ubusanzwe. Joboy. Ariko ndabona petit frere muberanye. Nanjye niko ndi kubibona. Okay. Mwebwe ngo mwari muvuye he, mwari mugiye he? Turi kugushaka kabisa. Jyewe? Buri munsi duhitana tugushakisha kugira ngo turebe ko nyine grand frere yagwamo yaragumiwe byatari. Shaka naragumiwe. Ninjye ufata abagumiwe? Yagumiwe kubera mpamvu? Oya, kugumirwa ntabwo bisobanuye ko wamufata. Gufata biratandukanye. Ngo mwari muri kunshaka ariko? Kugushaka. Okay, murambonye, mwanshakiraga iki? Icyo gihe rero Mwanshakiraga icyo iki? wamushakira. Ese nyine njyewe nshaka ko dukundana njye nawe. Dukundana? Mfite chéri. Chéri, ese ntabwo uzi ko wa mbere yabaye uwa nyuma? Reka reka, afite gahunda. Nza mbona. Wowe? Aho ndi ndabona ka gasore k'igikara. Bamwita ntumwita agasore ariko. Sorry basi, umuntu buriya hari n'ukuntu ababona. Ushobora kuba ugira n'agasuzuguro ngo agasore. Kagabo. Umwiteho, umugire inama, akoresha imvugo zitari Atari nziza. None ngo urifuza iki? Nifuzaga yuko nyine njye nawe twakundana, kandi nyine nari mbikeneye pe. Nkahura utambutse aho nyine nkumva nagukunze. Kubera icyo wabuze umukunzi? Iyo nabuze umukunzi, ese nimba ari wowe mbonye ntiwabinkorera? Mfite chéri. Ariko nyine nakubera chéri w'ibihe byose. Oya, ntawe njya ntendeka. Kubera iki? Ahubwo muri kuntinza, kandi kujya mu rugo nyine uzashakira ahandi. Ntabwo hagenda gutyo buretse. Waba ugenda. So wajya ugenda gutyo koko nta Kubera? n'akanimero, nta n'akanimero, nta Telefone ngira. Phone? Ugira iki? Telefone ngira, ariko ntabwo ndi muri mood yo gukundana, ndacyari n'umwana njyewe, ibyo bintu mama yaranabimbujije. Mbese basi nza kugucungira no kuba utambuka hano? Mbwira iki? Mbwira none ntari. Rero na ese ibyo nkubwira uraba wabyemeye? Kandi uri kuvuga ngo uze kuncungira hano, mbwira ibyo umbwira birangire njye mu rugo, ntabwo mba Icyo nshaka nashaka gutinda ku muhanda. gusobanurira, nimba nta Nta phone phone ugira, ngira. ukeneye kuzaza nkuvugisha nyine.